Red Blue JD. Sister, wumva itangazo? Uzi ko tugiye kumara ibyumweru 2 mu nzu tudasohoka? Ibyumweru 2? Reka bino byumweru 2 birangire, uzama amafaranga yanjye. Ariko ibyo byumweru 2 mukangisha ni zahabu cyangwa ni diyama? 2 weeks. 2. Ibyumweru 2, ubu se turabaho gute? Ahamagara abayobozi noneho nkwemeze abayobozi, mbabwire yuko ukuntu mfata amano uretse abayobozi bazi. Muzahamagara iki? Abayobozi. Abayobozi. Nyine. Ntabwo byemewe kubana mu nzu. Kise ni igiki? Eh? Ni ingurube, ni inyama, ni ihene, dore uko gasa. Niwe wambwiye ko nta kintu nzakuburana. Mu gihe se bidashobotse, urumva byagenda gute? Nakubwiye ngo kura, urumva? Kugira tubeho nawe ugomba kugiramo uruhare, urabyumva? Urimo urabyumva neza? Gute? Reba hano. Ukunda na mutipe. Sondi se mwarwanira? Ejo uranandandira ibiryo kubera ukireba ikunda abakobwa. Cyagera arimo arambwira ngo mukubite pasi yawe, sibyo? Tugiye gukora deal imeze gutya, urumva? Cyajya yambwiye ngo mukubite pasi yawe. Yanjye? Uretse se, urumva, ngiye kugenda mubwire ko ndamukubita pasi nyine, ndagenda mwigisha, mubwira ati: "Ngwino nguhe umwana." Ariko sibyo, ashobora kuba afite ibiryo ariko simbizi neza. Urabona do nta kintu gisigayeho, sibyo? Kandi naza mufate neza. Yego, kunze sho utangiye kungurisha. Gusa urumva tuza kubaho gute? Uramubwira ngo, sibyo, kugira ubyemere, nagenda azana ibiro 2 by'umuceri, sibyo? Namara kubizana, nawe urabyumva, umureke atangire gahunda, uri mureke agukoreho, nubona gahunda igiye kuba, sibyo? Tufate ndavuze induru tumwihinduka nyine, nawe urabyumva, tumufate nanjye ndaba ndi hafi, ndamucungira hafi. Chéri, nawe nkoreho. Nta kibazo uza kugira, sibyo? Ahubwo reka ngende, sibyo? Babalao, babalao. Ubona uko ntubise ko ntakwegerana. Sise, ako kantu niko ni ubwa mbere waba ukavumbuye, sinjye wakakwigishije. Dore njye buno nitekeye agasosi k'ubunyobwa, ndahita nkubita na kawunga hariya, ibintu mbe ndabikemuye. Rege njye Imana buriya yaranshubije. Bimeze gute se? Wenda ndabona umeze neza. Njye meze neza rwose, nta kibazo mfite. Urabona buno netse agasosi k'ubunyobwa, ndahita nshyiraho kawunga hariya, ibintu ni amahoro rwose. Imana njye yaransubije. Wabicaye kuko by'umuziki. Ako se urabona ino minsi turimo ariyo kubyina wowe? Njye nta kibazo Wajya cy'inda utekereza. mfite. Ako iyo uvuga ngo ngira inda, iyo ngiye kubirya wowe urasigarara. Tuza, iyi nda yawe niyo yatumye iva iwanyu mu cyaro, korona ikagufatira i Kigali, bakaguha ibyumweru 2, ahubwo n'amezi 5 azagera. Umva rero nkubwire ibyiza, sibyo? Twe gukomeza gushwana, sibyo? Ahubwo tubeho. Urabizi ko muri ino nzu nta n'ikiryo na kimwe kiri muri ino nzu. Njye nta Gusa nukomeza kujya gutyo mfite, bizagenda ahubwo bite? gifu urapfuye. Eh, sawa, nta kibazo. Ariko nyine nako ntugire inama, ntabwo bakomeza kubyina, ahubwo bagakwiye kuba uri gusenga ko ibihe turimo ni bibi. Follow you. Eh, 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 eh. Eh. None se hehe na corona. Ariko man ujya wibuka gukora budomino, buri kintu cya mbere cyo gukora siporo mu buzima. Uzi ko nazipingaga se? Buriya mu gitondo mbyukira hariya iwanjye nkakubita twa domino nanza ngasimbuka umugozi. Buriya siporo ni icya mbere mu buzima gituma na kiriya kirwara kidashobora kwinjira uko kibonye. Ariko reka mbwire babalawo, aho abagabo basezeraniye niho bahurira. Oya, abagabo basezeranye niho bahurira. Njye se nakwima rwose, urarya da. Urarya. Umva nyine nkubwire, nubwo bitari iby'ibiryo, ntabwo bizi se gahunda. Kiracyarimo se? Umva se, umva nkubwire, ariko mwana we, ndakubwiye ngo uriya iri joro Urakima rino joro. Umva se, niyo utarya rwose, ariko gahunda nayirangije byose. Kiraryoshye se? Kiraryoshye. Umva, ceceka neza ariko. Gahunda nayisoje yose yose. Wenda kubwiye ngo ibintu byose biri tayari. Kirama se nyakubahwa? Basi, ari hariya mu nzu, siko bimeze nyine, gahunda yose nayirangije, sibyo? Oya, wabivuze se, ndagenda kirama se, kirabikora. Ahubwo wowe, sibyo, we nasigara nanakurebera, nta kibazo, sibyo se? We Oya, nta kibazo nyine, ndabarebera. None nibyo se wabirangije? Oya, Ariko umunsi turasanga. Oya, njyewe oya, turarya. We kugira gutyo tushyiraho n'amazi ya kawunga. We bishyire gutyo wabirangije se neza neza? Kora umuti we, nta kibazo. Nibyo se? Nta kibazo rero. Uyu munsi turasangira, nta kibazo. Oya, kirama se? We nta kibazo, ariko gahunda byose byose ni tayari. Mbwira, kirama se nyakubahwa? Umva ariko, wegenda. Ariko ngewe nyine mba mfite ntuzi nibyo se kirabikora? Hagati urabona nyine kirabikora fresh. Yego. Twebwe. Ibyo se? Ni karibu. Se cyane ko wahise ugenda. Njyewe se rero buriya naraje mbona wahise wirukira mu cyumba. Iyo mbonye wirukiye mu cyumba ndavuga se umwobo. Wirukira mu cyumba nawe ufite ikintu cy'ubuntu. Uzi ko ari kurwanira ibiryo? Aya umugabo yarambonye mbona bisubishya munsi y'ameza. Ariko arambwiye ngo akana keza da. Murakoze. Ni mwiza. Nibyo se? Ni wowe se uyu nguyu? Uri cyiza ariko mwana. Murakoze. Mbega udutoki tworoshye mwana. Uri kuntera isoni nawe. Ndi kugutera isoni se gute? Oya mujye muba nk'abasirimu mumenye kuganira se. Aya nta kibazo. Mbega ubwiza ufite we. Uzi ko wajya ngo ni Nyagasani ubundi ajya kurema isi ni we wenyine yateruye araza agutereka aha ngaha ati iki cyana kibeho gutya yewe mbega. Nawe urakabya. Gusa nawe ari kureba mwiza. Ndi mwiza? Akomana we. Kubera iki se? Nyine ndashonje. Kuki? Ndashonje. Urasonza muri iyi nzu? Muri iyi nzu ukifata ukavuga ngo ndashonje. Ngo ndashonje muri iyi nzu ukavuga ngo njyewe ngo ndashonje ngo iki kuki umuntu atagufata neza? Ngo agufate neza kugaburire ntabwo abizi ko ari kumwe n'umukobwa mwiza kweli. Agufata nabi nkande koko. Njyewe reka mwereke. Ikintu cya mbere nakoze nyumva riratangazo. Nahise maha ndagenda ndatumburura ibintu ndahaha. Udufuka tw'imiceri n'ibiki. Burangiye mfite ibiryo mu nzu. Yego. None se wampaye ibiro bibiri by'umuceri. Ibiro bibiri by'umuceri? Mbega ibintu uri gukora, ari gukora hano nkumva n'utuntu tw'udushagarira. Nkumva n'utuntu tw'udushagarira. Oya ntabwo ndi gukabya. Ongera usubire mu nguhe. Umuceri nk'ibiro bibiri. Ibiro bibiri kameme, ibiro bibiri ni bikeya. Uya iyo uvuga wenda nk'ibiro binga akoreka nzereka nk'umuceri. Imbabare makapezo. Yowe ongera na hano shari. Mana we. Utuntu numva utuntu tw'udushagarira tonyera. Oya ibiro bingahe? Bibiri. Ibiro bibiri. Reka nze kuza. Oya mbabare makandi kapezo. Wongera we. Genda utundi ndatuguhuje. Oya, njyewe oya, ibiro bibiri. Oya, njyewe reka mbikuzanire. Njyewe rwose bitabikora. Ayabonye umunsi mukubitaho n'inyongezo y'amasupageti. Mana mbega sheri mwiza. Yego. Bitereke ku ruhande. Bitereke ku ruhande rwose bitaza kutwicira akazi. Nuko urakoze. Ndatwicira akazi da. Ngaho. Uretse nongeramo akandi kabisa. Uretse oya we. Mwereke nyine. Ryama gutya. Ryama gutya umeze gutya ariko mwereke gutya. We ndekura wowe ufite icyo kibazo wowe. Ndekura. Gutya uri kuryama gutya. None ngende. Mva uri kuneze semi noneho aho bigeze. Tusohokane muri inzu. Ndavuze ngo sohoka. Swagereka kwikinira. We sohoka hano. Sohoka. Ariko urimo urakina filime. Ntawe ndi gukina hano, hari kamera ihari ku buryo bwanjye ndi gukina. Sohoka hano. Ubwo se nibyo nibyo wicara mwereka ariko reka gukina. Umva kandi uranshaka ndahamaga n'abayobozi. Wajya ureka ariko wajya utura. Uranshaka ubundi oranze. Ngenda kuzi. Ese wajya ureka ibintu nk'ibyo ngibyo. Umva twumvikane. Ndagira ngo witonze, sibyo? Mu kinyabupfura cyawe inzira igusora ngiriye. Ese sinagwaye ibyo waransaje. Moya wewe sinabiguhaye singibiriye. Umva we ndekura. Nakubwiye ngo ndekura. Ahubwo sohoka muri ino nzu. Nibyo se? Se wajya ureka ibintu byo kwikinira. Ndavuze ngo sohoka. Gira vuba sohoka. We sohoka hano wowe. Sohoka cyangwa mpamagara abayobozi. Sohoka va vuba. Ariko usure ibintu ukoze. Sohoka. Usure ibintu urakora. Usure ibintu urakora. Usure ibintu urakora. Sohoka. Usure ibintu urakora. Nyamara wazicuza. Wazicuza. Mwicuza si biki? Ubundi oranze. Yese naje Kigali gukina. Niko. Ako mukina nanjye umuntu ngenga nshaka gukina namwe nta soni. Ibintu byanjye njyanye hano mu nzu ni ngombwa ngo mubinige kuriya. Mushaka kunijya jewe umuceri wanjye n'amakaroni yanjye njyewe. Njyewe niba nkukoreye diro uragira njye no kuguteretera umukobwa. Ujye kunteretera se ku buryo mwantwara ibintu njyewe ufata ibintu byanjye ngendo binzanire. Ntabyo nzanye noneho. Nuko umbwiye. Nuko umbwiye. Ndavuze ngo jya kunzanira ibintu byanjye. Ntabyo nzanye. Uzanye. Gifu. Umva indigiye kugukoraho nari ngatanga ikindi gituma uborana n'abaturanyi kitari ibiryo. Umva nkubwire uyu munsi ni njyewe nawe ejo ni wowe, uranyumva neza? Niba nanjye ngiza ibyo nzana kandi ibi ni by'akanya gatoya. Rafiki yavuze ngo tujye dufashanya. Iyi nzu ntabyo byari birimo ako niba nanjye ndabizanye. Ngerega nta kibazo mfite cy'ibiryo kandi navukiye Kigali ibiryo birahahora. Inda itumye usomana. Ndamaze ako niba nanjye nzanye ibyo muzarya kandi nibize ko nawe uzajya kubyanga twaho. Inde zagutamaza. Umva ibirimo hano bizadutunga iminsi mike yo wasamye se wowe uzabikura ahubwo. None nzarebe ko uzabikora. Wimenyera ndakwiyabira. Rega njye ntabwo mfite inda nkawe y'umuceri, navukiye Kigali imiceri irahaba, ubwo wari waramenyereye ikijumba n'ibishyimbo bitagira isosi. Ndakura mwica umuntu. Ndakura mwica umuntu. Oya mukira nawe. Niko sirafizo kamuzi. Imyitwarire majiye kuyihaga ineye n'iseseme. Si iki ngiki se? Iki ngiki se cyakoze iki? Warashobotse? Icyo uzi nukwirwa urwana kuva kera muri make ntabwo ujya uhinduka. Ingeso zawe ni zazindi. Kwirwa urwana abaturanye urumva ari byo biguhesha ishema. Ego. Jye niyo nagukoreye. Navuze ngo ziba. Red Blue JD.